Yesu ashimwe bene data, amahoro y'Imana abane namwe. Nongeye kubaha ikaze muri gahunda yo gusoma Bibiliya. Turacyakomeje n'igitabo cy'Abalewi, tugeze ku gice cya 15. Ejo twarebye amategeko Imana yahaye Abisirayeli babwira ibifite ubugingo bizira n'ibitazira. Twabonye ibintu bibujijwe kurya n'ibindi byemewe kurya, harimo nk'ingurube twabonye ko ibujijwe, urukwavu, ibisiga, ibintu biguruka nabyo twarabonye bibujijwe. Harimo n'andi mategeko, guhumana k'umugore wabyaye, amategeko y'ibibembe. Tugiye gukomeza n'igice cya 15. haravuga ngo amategeko y'abavugamo n'ibihumanya mu mubiri. Uwiteka abwira Mose na Aroni ati, mubwire Abisirayeli muti, umugabo wese uninda abe ahumanijwe n'uko kuninda. Uko niko kuzaba guhumana kwe guteguwe no kuninda kwe. Naho aninda cyangwa yarazibye abe ahumanye. Uburiri bwose uninda yaryamyeho bube buhumanye, n'ikintu cyose yicayeho kibe gihumanye. Kandi umuntu wese ukoze ku buriri bwe amese imyenda ye yiyuhagire, aba ahumanye ageze nimugoroba. Uwicaye ku kintu cyose uninda yicayeho amese imyenda ye yiyuhagire, abe ahumanye ageze nimugoroba. Ukoze ku mubiri w'uninda amese imyenda ye yiyuhagire, aba ahumanye ageze nimugoroba. Kandi uninda nacira amacandwe udahumanye, uwamese imyenda ye yiyuhagire, aba ahumanye ageze nimugoroba. Amatandiko yose uninda yicayeho abe ahumanye. Ukoze ku kintu cyose cyari munsi ye abe ahumanye ageze nimugoroba. Kandi uzaterura ibyo amese imyenda ye yiyuhagire, aba ahumanye ageze nimugoroba. Kandi uninda nakora ku muntu adakarabye, uwo amese imyenda ye yiyuhagire, aba ahumanye ageze nimugoroba. Ikintu cy'ibumba gikozweho n'uninda kimenwe, icyabajwe mu giti cyose cyozwe. Kandi uninda ntabwo nzi icyo ari cyo, umuntu ubisobanukiwe azadusobanurire. Kandi uninda niba akize kuninda kwe, aba ari iminsi 7 yo kwihumanuza, amese imyenda ye yiyuhagire mu mazi atemba, aba ahumanutse. Ku munsi wa 8 azende intungura 2 cyangwa ibyana by'inuma 2, abijyana imbere y'Uwiteka ku muryango w'ihema ry'ibonaniro, abiha umutambyi. Uwo mutambyi abitambe, kimweho igitambo gitambirwa ibyaha, ikindiho igitambo cyozwa. Nuko amuhongerera imbere y'Uwiteka impongano yo kuninda kwe. Kandi intanga z'umuntu nizimuvamo yiyuhagira umubiri wose, abe ahumanye ageze nimugoroba. Kandi umwambaro wose cyangwa uruhu rwose kiriho izo ntanga kimeswe, kibe gihumanye kigeze nimugoroba. Kandi umugabo naryamana n'umugore bombi biyuhagire, babe bahumanye bageze nimugoroba. Kandi umukobwa cyangwa umugore naba mu muhango w'abakobwa amara iminsi 7 azira, umukozeho wese abe ahumanye ageze nimugoroba. Icyo aryamyeho cyose mu minsi yo kuzira kwe kibe gihumanye, n'icyo yicayeho cyose kibe gihumanye. Ukoze ku buriri bwe wese amese imyenda ye yiyuhagire, aba ahumanye ageze nimugoroba. Kandi ukoze ku kintu cyose yicayeho amese imyenda ye yiyuhagire, aba ahumanye ageze nimugoroba. Kandi ukoze ku kintu kiri ku buriri bwe cyangwa ku cyo yicayeho cyose aba ahumanye ageze nimugoroba. Kandi nihagira umugabo uryamana nawe, igihumanya cye kikamujyaho, amara iminsi 7 ahumanye. Uburiri bwose uwo mugabo aryamyeho bube buhumanye. Umukobwa cyangwa umugore namara iminsi myinshi aba mu muhango w'abakobwa mu gihe kitari cyo cyangwa ntakirenza, iminsi yose azamara akivugamo n'igihumanya amere nk'uko ajya amera mu minsi yo kuzira kwe, aba ahumanye. Uburiri bwose aryamyeho mu minsi yose avugamo n'igihumanya bumubere nk'uburiri aryamyeho mu minsi yo kuzira kwe. N'ikintu cyose yicayeho kibe gihumanye n'igihumanywa nk'uko kuzira kwe. Ukoze kuri ibyo wese aba ahumanye. Amese imyenda ye yiyuhagire, abe igihumanye ageze nimugoroba. Niba akize icyamuvagamo aba ari iminsi 7, maze abone guhumanuka. Ku munsi wa 8 yandi intungura 2 cyangwa ibyana by'inuma 2, abishyira umutambyi ku muryango w'ihema ry'ibonaniro. Uwo mutambyi atambe kimweho igitambo gitambirwa ibyaha, ikindi agitambeho igitambo cyozwa,
nuko amuhongerere imbere y'Uwiteka impongano yo kuvubwamo kwe n'igihumanya. Nuko mujya mutandukanya Abisiraheli no guhumana kwabo, kugira ngo baticishwa no guhumana kwabo, mbahora kwanduza ubuturo bwanjye buri hagati muri bo. Ayo niyo mategeko y'umugabo uninda n'ayuvubwamo n'intanga ze bikahumanya. Ayo niyo mategeko y'umugabo uninda n'ayuvubwamo n'intanga ze bikamuhumanya, n'ay'umukobwa cyangwa umugore uri mu muhango w'abakobwa, n'ay'uvubwamo n'ibihumanya wese, naho yaba umugabo cyangwa umugore, n'ay'umugabo uryamanye n'umugore uhumanya. Igice cya 16 bavuga ngo amategeko y'umunsi w'impongano. Uwiteka abwira Mose hanyuma yo gupfa kw'abana ba Aroni babiri, ubwo bigiraga hafi imbere y'Uwiteka bagapfa. Uwiteka abwira Mose ati, bwira Aroni mwene se yo kujya yinjira igihe ashakiye cyose ahera ho hirya y'umwenda ukinze, imbere y'intebe y'ihongerero iri ku isanduku yera adapfa, kuko nzabonekera ku ntebe y'ihongerero ndi muri cya gicu. Uku azaba ariko Aroni agenza, ngo abone kwinjira aho hera. Yenze ikimasa cy'umusore ho igitambo cyo gutambirwa ibyaha, n'isekurume y'intama ho igitambo cyo kozwa. Yambare akanzu y'igitare yejejwe n'akabutura y'igitare, akenyeze wa mushumi w'igitare, yambare mu mutwe cya gitambaro cy'igitare kizinze. Iyo niyo myambaro yejejwe, abanze kwiyuhagira ayambare. Yaka iteraniro ry'Abisirayeli amasekurume y'ihene 2 ho ibitambo byo gutambirwa ibyaha, n'isekurume y'intama imwe ho igitambo cyo kozwa. Aroni amurike cya kimasa cyo kwitambirira ibyaha, yihongererane n'inzu ye, maze ajyane za hene zombi azishyire imbere y'Uwiteka ku muryango w'ihema ry'ibonaniro. Aroni afinzire izo hene zombi, icyo afindisha kimwe cyerekane iy'Uwiteka, ikindi cyerekane iyo koherwa. Aroni amurika ihene ifinziwe kuba iy'Uwiteka, ayitambeho igitambo gitambirwa ibyaha, maze iyafinziwe koherwa ishyirwe imbere y'Uwiteka ari nzima, ngo ihongererweho ibyaha, yohererezwe mu butayu koherwa. Aroni amurike cya kimasa cyo kwitambirira ibyaha, yihongererane n'inzu ye, abikira icyo kimasa yitambiriye ibyaha. Yende icyotero acyuzuze amakara yaka akuye ku gicaniro cy'imbere y'Uwiteka, n'imibavu isekuye cyane yuzuye amashyi, abijyane hirya ya wa mwenda ukingiriza ahera cyane. Iyo mibavu ayishyirire kuri uwo muriro imbere y'Uwiteka. Uwo mubavu umere nk'igicu gikingiriza intebe y'ihongerero iri hejuru y'ibihamya adapfa. Kandi yende ku maraso ya cya kimasa ayaminjagiza urutoki ku ntebe y'ihongerero mu ruhande rw'iburasirazuba, kandi n'imbere y'intebe y'ihongerero ayiminjagize urutoki 7. Maze ayibikire ya hene y'igitambo cyo gutambirwa ibyaha by'abantu, ajyana amaraso yayo hirya wa mwenda ukingiriza ahera cyane, ayagenze nk'uko yagenje aya cya kimasa, ayaminjagire ku ntebe y'ihongerero n'imbere yayo. Nuko ahongerera ahera kubwo guhumana kw'Abisirayeli kwinshi, no kubw'ibicumuro byabo, kubw'ibyaha bakoze byose. Ayiba ariko agenza n'ihema ry'ibonaniro ribana nabo hagati yo guhumana kwabo kwinshi. Ntihakagire umuntu uba mu ihema ry'ibonaniro Aroni agiye kwinjira ahera kuhahongerera ibyaha, kugeza aho asohokeye amaze kwihongererana n'inzu ye n'iteraniro ry'Abisirayeli byose. Kandi asohoke ajye ku gicaniro cy'imbere y'Uwiteka agihongerera. Yende ku maraso ya cya kimasa no ku ya hene ayashyire ku mahembe y'igicaniro impande zose. Kandi akiminjagirisheho urutoki ayo maraso 7, agihumanure acyeze gikurweho guhumana kw'Abisirayeli kwinshi. Amaze guhongerera ahera n'ihema ry'ibonaniro n'igicaniro, amurike ya hene nzima. Aroni arambike ibiganza bye byombi mu ruhanga rw'iyo hene nzima, yaturire hejuru yayo gukiranirwa kw'Abisirayeli kose n'ibicumuro byabo byose, ibyaha bakoze byose abishyire mu ruhanga rw'iyo hene. Ayiha umuntu witeguriye ibyo ngo ayijyane mu butayu. Iyo hene ijye atagira abantu, yikoreye gukiranirwa kwabo kose, uwo muntu ayirekurire mu butayu. Aroni yinjire mu ihema ry'ibonaniro, yiyambure ya myambaro y'ibitare yambaye agiye kwinjira ahera ayisigeyo.
yiyuhagirire ahantu hera, yambare imyambaro ye asohoke, yitambirire igitambo cye cyoswa, atambirire n'abantu icyabo, ahongerere n'abantu, kandi urugimbu rwa cya gitambo cyatambiwe ibyaha agosereze ku gicaniro, kandi uwarekuriye ya hene koherwa amese imyenda ye yiyuhagire, abone kugaruka mu ngando zanyu. Kandi cya kimasa cy'igitambo cyatambiwe ibyaha na ya hene y'igitambo cyatambiwe ibyaha n'amaraso yabyo yinjirijwe ahera bongererwa ibyaha, babiterura babijyana inyuma y'ingando, bose impu zabyo n'inyama zabyo n'amayezi yabyo. Uwabyosheje amese imyenda ye yiyuhagire, abone gusubira mu ngando. Ibi bibaye ari itegeko ridakuka mu kwezi kwa karindwi ku munsi wako wa 10. Mujye mwibabaza imitima, ntimukagire umurimo mukoraho, naho yaba akavukire cyangwa umunyamahanga usukiye muri mwe, kuko uwo munsi ariwo muzajya muhongerererwa kugira ngo muhumanurwe, nuko imbere y'Uwiteka muzaba muhumanutse ibyaha byanyu byose. Uwo munsi ujye ubabera isabato yo kuruhuka, mujye mubibabarizaho imitima, iryo ni itegeko ridakuka. Kandi umutambyi uzasigwa akerezwa kuba umutambyi ngo azungure se, ajye abahongerera, yambare iyo myambaro y'ibitare, imyambaro yejejwe, ahongerere ubuturo bwera n'ihema ry'ibonaniro n'igicaniro, kandi ahongerere n'abatambyi n'abantu b'iteraniro bose. Iryo ribaye ari itegeko ridakuka ko ajya ahongerera Abisirayeli impongano y'ibyaha byabo byose rimwe uko umwaka utashye. Aroni agenza uko Uwiteka yategetse Mose. Igice cya 17 havuga ngo Uwiteka abuza Abisirayeli kugira ahandi bagira amatungo atari imbere y'ihema y'ibonaniro. Uwiteka abwira Mose ati, bwira Aroni n'abana be n'Abisirayeli bose uti, iki ni cyo Uwiteka ategetse ati, umuntu wese wo mu nzu ya Isirayeli uzabagira inka cyangwa umwana w'intama cyangwa ihene mu ngando, cyangwa uzakibagira inyuma yazo, ntakijyane ku muryango w'ihema ry'ibonaniro ngo agitambire Uwiteka imbere y'ubuturo bwe. Uwo muntu azabazwa ayo maraso, azaba avushije amaraso akurwe mu bwoko bwe. Ibyo bitegekewe kugira ngo ibitambo Abisirayeli bajya batambira mu gasozi, noneho babijyanire Uwiteka ku muryango w'ihema ry'ibonaniro, babishyire umutambyi, babitambire Uwiteka w'ibitambo by'uko bari amahoro. Uwo mutambyi amisha amaraso yabyo ku gicaniro cyo ku muryango w'ihema ry'ibonaniro, yose urugimbu rwabyo ruba umubambwe uhumurira Uwiteka neza. Ntibakongera ukundi gutambira ibitambo byabo amapfizi y'ihene, ayo basambanisha gusenga. Iryo ribaye ari itegeko ridakuka mu bihe byabo byose. Umurongo wa 8 ku gice cya 17 havuga ngo amategeko y'uko bagenza amategeko y'uko bagenza amaraso yose. Kandi ubabwira uti, umuntu wese wo mu nzu ya Isirayeli cyangwa mu banyamahanga babasukiyemo utamba igitambo cyo koswa cyangwa igitambo kindi, ntakijyane ku muryango w'ihema ry'ibonaniro ngo agitambire Uwiteka, uwo muntu azakugwe mu bwoko bwe. Kandi umuntu wese wo mu nzu ya Isirayeli cyangwa mu banyamahanga babasukiyemo urya amaraso y'uburyo bwose, nzahoza igitsure cyanjye kuri uwo muntu uriya maraso, mukure mu bwoko bwe, kuko ubugingo bw'inyama buba mu maraso. Nanjye nyabahereye gusukwa ku gicaniro ngo abe impongano y'ubugingo bwanyu, kuko amaraso ariyo mpongano ayihindurwa n'ubugingo buyarimo. Nicyo cyatumye mbwira Abisirayeli nti, ntihakagire umuntu muri mwe urya amaraso, kandi ntakagire umunyamahanga ubasukiyemo uyarya. Kandi umuntu wese wo mu Bisirayeli cyangwa mu banyamahanga basukiyemo ufatira mu muhigo inyamaswa cyangwa igisiga cyangwa inyoni mwemererwa kurya, akivushiriza amaraso hasi, ayatwikiriza umukungugu, kuko ubugingo bw'inyama zose ari ubu, amaraso yazo ari amwe n'ubugingo bwazo. Nicyo cyatumye mbwira Abisirayeli nti, ntimukarye amaraso y'inyama z'uburyo bwose, kuko ubugingo bw'inyama zose ari amaraso yazo, uyarya wese azakurweho. Kandi umuntu wese urya intumbi cyangwa ikirira, naho yaba akavukire cyangwa umunyamahanga, amese imyenda ye yiyuhagire, abo awumanyageze nimugoroba, niho azabona guhumanurwa, ariko natayimesa ntiyuhagire, azagibwaho no gukiranirwa kwe. Igice cya 18 haravuga ngo Uwiteka abategeka kutagira ingeso nk'iz'Abanyakanani. Uwiteka abwira Mose ati,
bwira Abisirayeli uti ndi Uwiteka Imana yanyu, ntimugakore nk'ibyo abo mu gihugu cya Egiputa bajya bakora, abo mwahoze mutuyemo, kandi ntimuzakore nk'ibyo abo mu gihugu cy'i Kanani bajya bakora, aho mbajyana kandi ntimuzakurikize amategeko yabo. Amateka yanjye aba ariyo mujya mwumvira, amategeko yanjye aba ariyo mujya mwitondera, aba ari byo mugenderamo. Ndi Uwiteka Imana yanyu. Nuko mujye mwitondera amategeko yanjye n'amateka yanjye, ibyo uzabikora azabeshwaho nabyo. Ndi Uwiteka. Umurongo wa 6 ku gice cya 18 aravuga ngo abo umugabo azirana kuryamana nabo. Ntihakagire uwo muri mwe wiyegereza mwene wabo wa bugufi ngo amwambike ubusa. Ndi Uwiteka. Ubwambure bwa so nibwo bwambure bwa nyoko, ntukamwambike ubusa. Uwo ni nyoko, ntukamwambike ubusa. Ntukambike ubusa mukaso, kuko ari ubwambure bwa so. Ntukambike ubusa mushiki wawe musangiye so cyangwa nyoko, naho yavutse iwanyu cyangwa ahandi, ntukamwambike ubusa. Ntukambike ubusa umukobwa w'umuhungu wawe cyangwa uw'umukobwa wawe, ntukabambike ubusa kuko ubwambure bwabo ari ubwawe. Ntukambike ubusa umukobwa wa mukaso wabyawe na so, uwo ni mushiki wawe, ntukamwambike ubusa. Ntukambike ubusa nyogosenge, ni mwene wabo wa so wa bugufi. Ntukambike ubusa nyoko wanyu, kuko ari mwene wabo wa nyoko wa bugufi. Ntukambike ubusa so wanyu, ntukegereze umugore we, kuko ari nyoko wanyu. Ntukambike ubusa umukazana wawe, uwo niwe mugore w'umuhungu wawe, ntukamwambike ubusa. Ntukambike ubusa umugore wanyu, ubwambure bwe ni ubwa mwene so. Ntukambike ubusa umugore n'umukobwa we, ntukende umukobwa w'umuhungu we cyangwa uw'umukobwa we ngo umwambike ubusa. Abo ni bene wabo w'umugore wawe ba bugufi, icyo ni icyaha gikomeye. Ntugahagarike umugore mwene se ngo abe mukeba we, ngo umwambikane ubusa na wa wundi akiriho. Ntukegereze umugore ngo umwambike ubusa agihumanijwe n'umuhango w'abakobwa. Ntugasambane na muka mugenzi wawe ngo umwiyandurishe. Ntugatange uwo mu rubyaro rwawe ngo umutambire Moleki, kandi ntugasuzuguze izina ry'Imana yawe. Ndi Uwiteka. Ntugatinge abagabo, ni ikizira. Ntukaryamane n'itungo ryose cyangwa n'inyamaswa yose ngo ukiyandurishe. Kandi hakugira umugore cyangwa umukobwa uhagarara imbere y'itungo ngo aryamane naryo, ibyo ni ukuvanga ibidahuye. Bari kutubwira abantu ibintu bibujijwe abo umugabo azirana kuryamana nabo. Twabibonye byose ibijyanye n'amasano n'ibiki byose Imana yagiye vuza. Ahangaha twongeye kubona ibijyanye nanone gutsindana. Ntukaryamane n'itungo, no kuryamana n'itungo, ntukegereze umugore ngo umwambike ubusa agihumanijwe n'umuhango w'abakobwa. Ikindi twabonyemo ni ntugatinge abagabo, ibintu bijyanye n'ubutinganyi. Murabona ko nanone bongeye kubigarukaho hano, ni ikizira. Yego. Umurongo wa 24 igice cya 18 abaca kuri ayo mategeko baba bahumanije igihugu cyabo. Ntimukagire icyo muri ibyo byose mwiyandurisha, kuko ibyo byose byanduje amahanga nzirukana akabahunga, igihugu cyayo kikaba cyanduye. Nicyo gituma ngihora gukiranirwa kwacyo kikaruka abagituyemo. Nuko mwebweho mujye mwitondera amategeko yanjye n'amateka yanjye, ntimukagire icyo muri ibyo bizira mukora, naho yaba kavukire cyangwa umunyamahanga ubasukiyemo. Ko ibyo bizira byose bene icyo gihugu bakoze batuyemo mbere yanyu, icyo gihugu kikaba cyanduye. Ntimuzabikore kugira ngo icyo gihugu kitabaruka namwe nimucyanduza, nk'uko cyadutse ishyanga ryatuyemo mbere yanyu. Umuntu wese uzakora icyo muri ibyo bizira, ubugingo bw'ababikora buzakurwa mu bwoko bwabo. Nicyo gituma mukwiriye kwitondera ibyo mbihanangirije, kugira ngo mutagira iyo muri iyo mihango izira mukora yakorwaga n'ababanjirije mukayandurisha. Ndi Uwiteka Imana yanyu. Igice cya 19 amategeko aravuga ngo amategeko y'uburyo bwinshi. Uwiteka abwira Mose ati, bwira iteraniro ry'Abisirayeli ryose uti, mubabera kuko Uwiteka Imana yanyu ndi uwera. Umuntu wese wo muri mwe yubahe nyina na se, kandi mujye muziririza amasabato yanjye. Ndi Uwiteka Imana yanyu. Ntimugahindukirire ibigirwamana by'ubusa,
ntimukicurire imana z'ibishushanyo ziyagijwe, ndi Uwiteka Imana yanyu. Uko mutambiye Uwiteka igitambo cy'uko muri amahoro, mujye mugitamba uburyo butuma mwemerwa. Ku munsi mugitambye no kuwukurikira aba ariyo mukiryaho, nihagira ikirara kikageza ku wa gatatu kijye cyoswa, nikiribwaho ku wa gatatu kizaba ikizira, ntikizemerwa. Ahubwo ukiriyeho wese azagibwaho no gukiranirwa kwe, kuko ashujuguje icyera cy'Uwiteka. Uwo muntu azakurwe mu bwoko bwe. Kandi nimusarura ibisarurwa byo mu gihugu cyanyu, ntimuzasarure inkokora z'imirima yanyu zose, ntimuzatoragure ibisigaye guhumbwa. Ntuzahumbe uruzabibu rwawe, ntuzatoragure imbuto ziruhungukiyemo. Ubisigire umukene n'umusuke w'umunyamahanga, ndi Uwiteka Imana yanyu. Ntimukibe, ntimukariganye, ntimukabeshyane, ntimukarahire ibinyoma izina ryanjye, bigatuma musuzuguza izina ry'Imana yanyu, ndi Uwiteka. Ntugahate mugenzi wawe, ntukamunyage ibihembo by'umukozi ubikoreye, ntukabirarane. Ntukavume igipfamatwi, ntugashyire impumyi imbere ikitega, ahubwo ujye utinya Imana yawe, ndi Uwiteka. Ntimukagoreke imanza, ntimugace urwakibera, mwohejwe no gukunda umukene cyangwa no kubaha ukomeye, ahubwo ujye ucira mugenzi wawe urubanza rutabera. Ntukanezerezwe mu bwoko bwawe no guterenganya, ntukitangireho umugabo kwicisha mugenzi wawe, ndi Uwiteka. Ntukangire mwene wanyu mu mutima wawe, ntukabure guhana mugenzi wawe kugira ngo utizanire icyaha kubwe. Ntugahore, ntukagirire inzika abo mu bwoko bwawe, ahubwo ukunde mugenzi wawe nk'uko wikunda, ndi Uwiteka. Mujye mwitondera amategeko yanjye. Ntukabangurire amatungo yawe ayo bidahuje ubwoko. Ntuzabibe mu murima wawe imbuto z'amaharakubiri. Ntukambare umwambaro waboheshejwe ubudodo bw'amaharakubiri. Aya magambo mujye mumbabarira, ananira neza kuyasoma. Umuntu nasambaje umuja w'imbata utacunguwe, utahawe umudendezo, yarasabwe n'undi mugabo, bazahanwe ibihano bitabishe kuko uwo yari atari uw'umudendezo. Uwo mugabo azanire Uwiteka ku muryango w'ihema ry'ibonaniro igitambo cyo kumukuraho urubanza, azane isekurume y'intama ho igitambo cyo gukuraho urubanza. Umutambyi amuhongerera imbere y'Uwiteka iyo sekurume y'intama y'igitambo gikuraho urubanza ho impongano y'icyaha yakoze, nawe azababarirwa icyo cyaha yakoze. Kandi nimugera muri cya gihugu mukamara gutera ibiti by'amoko yose byera imbuto ziribwa, muzabanze guhwanya imbuto zabyo no kudakebwa k'umuntu, bizamara imyaka 3 bibamereye nk'ibitakebwe. Muri iyo myaka imbuto zabyo ntizizaribwe, ariko mu mwaka wa 4 imbuto zabyo zose zizabe izejejwe gushimisha Uwiteka. Mu mwaka wa 5 aba arimo mutangira kurya ku mbuto zabyo, kugira ngo bijye biberera umwero wabyo, ndi Uwiteka Imana yanyu. Ntimukagire icyo muryana n'amaraso yacyo, ntimukagire ibyo muragurisha naho byaba igicu. Inkokora z'imisatsi yanyu ntimukazogoshere kugira ngo izenguke. Ntimukonone inkokora z'ubwanwa bwanyu. Ntimukiraburishe kwikeba ku mubiri, kandi ntimukicishe imanzi z'ibishushanyo, ndi Uwiteka. Ntukononeshe umukobwa wawe kumuhindura maraya, kugira ngo igihugu kidakurikiza ubusambanyi kikuzura ibyaha bikomeye. Mujye muziririza amasabato yanjye, mujye mwubaha ahera hanjye, ndi Uwiteka. Ntimugahindukirire abashitsi cyangwa abapfumu, ntimukabashikishe, ntimukabaraguze ngo mubiyandurishe, ndi Uwiteka Imana yanyu. Ujye uhagurukira umeze imvi, wubahe umusaza, utinye Imana yawe, ndi Uwiteka. Umunyamahanga nasukira muri mwe mu gihugu cyanyu, ntimuzamugirire nabi. Umunyamahanga ubasukiyemo ababere nka kavukire, umukunde nk'uko wikunda, kuko namwe mwari abasuke mu gihugu cya Egiputa, ndi Uwiteka Imana yanyu.
ntimukagoreke imanza cyangwa gupima kwigipimirwaho indatira cyangwa uko ibyuma muzipimisha cyangwa kugera kw'ibyibo. Mujye mugira ibipimirwaho indatira bitunganye n'ibyuma muzipimisha bitunganye n'ibyibo bya efa bitunganye n'ingero za hini zitunganye. Ndi Uwiteka Imana yanyu yabakuye mu gihugu cya Egiputa. Mujye mwitondera amategeko yanjye yose n'amateka yanjye yose mubyumvire. Ndi Uwiteka. Tugeze ku gice cya 20. Ibihano bikwiriye abaca ku mategeko. Uwiteka abwira Mose ati, ongera ubwire Abisirayeli uti, nihagira umuntu wo mu Bisirayeli cyangwa mu banyamahanga babasukiyemo uha Moleki uwo mu rubyaro rwe, ntakabure kwicwa. Abo mu gihugu bamwicisha amabuye. Nanjye nzahoza igitsure cyanjye kuri uwo muntu, mukure mu bwoko bwe muhoye guha Moleki uwo mu rubyaro rwe, akanduza ahera hanjye, agasuzuguza izina ryanjye ryera. Abo mu gihugu nibirengagiza uwo muntu uha Moleki uwo mu rubyaro rwe, ntibamwice, ubwanjye nzahoza igitsure cyanjye kuri uwo muntu no ku muryango we, mukurane mu bwoko bwabo n'abamukurikiza gusambana, basambanisha gusenga Moleki. Kandi umuntu uhindukirira abashitsi n'abapfumu ngo abasambanishe kubashikisha no kubaraguza, nzahoza igitsure cyanjye kuri uwo muntu, mukure ku bwoko bwe. Nuko mwiyeze mubabera, kuko ndi Uwiteka Imana yanyu, kandi mujye mwitondera amategeko yanjye muyumvire. Ndi Uwiteka ubeza. Umuntu wese uvuma se cyangwa nyina ntakabure kwicwa, kuko avumye se cyangwa nyina, urubanza rw'amaraso ye niwe ruzahama. Umuntu nasambana n'umugore w'undi, usambanye na muka mugenzi we, umusambanyi n'umusambanyikazi ntibakabure kwicwa. Usambana na mukase aba yambitse se ubusa, bombi ntibakabure kwicwa. Urubanza rw'amaraso ye niwe ruzahama. Umuntu nasambana n'umukazana we, bombi ntibakabure kwicwa, bazaba bavanze ibidahuye. Urubanza rw'amaraso ye niwe ruzahama. Umugabo natinga undi, bombi bazaba bakoze ikizira, ntibakabure kwicwa. Urubanza rw'amaraso ye niwe ruzahama. Umuntu narongora umukobwa na nyina, kizaba icyaha gikomeye, azatwikanwe nabo kugira ngo icyaha gikomeye kitaba muri mwe. Umugabo naryamana n'itungo ntakabure kwicwa, iryo tungo naryo muzaryice. Kandi umugore cyangwa umukobwa niyegera itungo ryose akaryamana naryo, uzamwicane naryo. Urubanza rw'amaraso ye niwe ruzahama. Umuntu niyenda mushiki we basangiye se cyangwa nyina, bakarebana ubwambure, kizaba igihemu giteye isoni. Bazakurirweho mu maso yabo mu bwoko bwabo, kuko yambitse ubusa mushiki we, azagibwaho no gukiranirwa kwe. Umuntu naryamana n'umugore uri mu muhango w'abakobwa akamwambika ubusa, azaba yambitse ubusa isoko ye, nawe azaba yambitse ubusa isoko y'amaraso ye. Bombi bazakurwe mu bwoko bwabo. Kandi ntukambike ubusa nyoko wanyu cyangwa nyogosenge, ukoze atyo azaba yambitse ubusa bene wabo ba bugufi, bazagibwaho no gukiranirwa kwabo. Umuntu naryamana na mukase wabo azaba yambitse ubusa se wabo, bazagibwaho n'icyaha cyabo, bazapfa ari incike. Umuntu niyenda muka mwene se, kizaba ari ukwiyanduza, azaba yambitse ubusa mwene se, bazaba incike. Umurongo wa 22 ku gice cya 20. Abisirayeli bakwiriye kwitandukaniriza n'abandi kubabera. Nuko mujye mwitondera amategeko yanjye yose n'amateka yanjye yose, mubyumvire kugira ngo igihugu mbajyana guturamo kitazabaruka. Ntimuzakurikize imihango y'ishyanga nzirukana imbere yanyu, kuko ibyo byose babikoraga bigatuma mbanga urunuka. Ariko nabwiye mwe nti, nimwe muzahabwa igihugu cyabo ho gakondo, nzakibaha kugihindura igihugu cy'amata n'ubuki. Ndi Uwiteka Imana yanyu ibatandukanije n'andi mahanga. Nicyo gituma mukwiriye gutandukanya itungo n'inyamaswa bidahumanya n'ibihumanya, n'ibisiga n'inyoni bihumanya n'ibidahumanya. Ntimukiyandavurisha itungo cyangwa inyamaswa cyangwa igisiga cyangwa inyoni cyangwa ikintu cyose gikururuka hasi. Nabigishije kwitandukaniriza nabyo kuko bihumanya. Kandi mumberabera kuko Uwiteka ndi uwera, kandi nabatandukanirije n'andi mahanga kuba banjye. Umushyitsi cyangwa umushitsikazi
n'umupfumu cyangwa umupfumukazi ntibakabure kwicwa, babicisha amabuye, urubanza rw'amaraso ye niwe ruzahama. Igice cya 21, amategeko yo kwirabura no kurongorana by'abatambyi. Uwiteka abwira Mose ati, bwira abatambyi bene Aroni uti, ntihakagire uwo muri mwe wiyandurisha intumbi ngo yandurire hagati mu bwoko bwe, keretse yakwanduzwa n'iya mwene wabo wa bugufi, nyina na se n'umuhungu we n'umukobwa we na mwene se na mushiki we wari ukiri umwari akaba mwene wabo wa bugufi, kuko atararongorwa, intumbi ye yayiyandurisha. Ubwo ari umukuru mu bwoko bwe ntakiyanduze ngo yiyonone. Ntibakogoshwe ibiharanjongo, ntibakiyogoshe inkokora z'ubwanwa bwabo, ntibakikebe ku mubiri. Babera Imana yabo abera, ntibagasuzuguze izina ry'Imana yabo, kuko aribo batambira Uwiteka ibitambo bikongorwa n'umuriro, ari byo byo kurya by'Imana yabo. Nicyo gituma bakwiriye kuba abera. Ntibakarongore maraya cyangwa uwanduye, kandi ntibagacyure uwasenzwe, kuko umutambyi ari uwera ku Mana ye. Nicyo gituma ukwiriye guhora umutekereza ko ari uwera, kuko ajya atamba ibyo kurya by'Imana yawe, ahora akubera uwera, kuko Uwiteka ukweza ndi uwera. Kandi umukobwa w'umutambyi wese niyiyonanesha gusambana, aba yononye se, bamutwike. Umutambyi mukuru muri bagenzi be wasutswe ku mutwe amavuta ya elayo yo gusiga, akerezwa kwambara ya myambaro, ntagatendeze umusatsi we, ntagashishimure imyenda ye, ntakinire aho intumbi yose iri, ntakiyandurishe intumbi ya se cyangwa nyina, ntibikamukure ahera, ntakonona ahera y'Imana ye, kuko kwereshwa amavuta yasizwe y'Imana ye umuriho, ndi Uwiteka. Kandi umukobwa arongora azaba ari umwari, umupfakazi cyangwa uwasenzwe cyangwa uwanduye cyangwa maraya ntakabarongore, ahubwo umwari wo mu bwoko bwe azaba ari we arongora. Ntakononere urubyaro rwe hagati mu bwoko bwe, kuko ndi Uwiteka umwezi. Umurongo wa 16 ibice 21. Inenge zababurisha gukora umurimo wabo. Uwiteka abwira Mose ati, bwira Aroni uti, umuntu wese wo mu rubyaro rwawe mu bihe byabo byose uzagira inenge ntakigire hafi ngo atambe ibyo kurya by'Imana ye. Umuntu wese ufite inenge ntakigire hafi, impumyi cyangwa uremaye ukuguru, cyangwa ubutaraye izuru, cyangwa ufite urugingo ruruta urundi nkarwo, cyangwa uvunitse ikirenge cyangwa ikiganza, cyangwa ufite inyonjo cyangwa igikuri, cyangwa ufite inenge ku jisho, cyangwa urwaye ubuheri cyangwa ibikoko, cyangwa umenetse ibinyita bito. Ntihakagire umuntu wo mu rubyaro rwa Aroni umutambyi ufite inenge wigira hafi ngo atambe ibitambo bitambirwa Uwiteka bigakongorwa n'umuriro, kuko afite inenge. Ntakigire hafi ngo atambe ibyo kurya by'Imana ye. Ajye arya ku byo kurya by'Imana ye, ku byera cyane no ku byera, ariko ntakigire hafi ya wa mwenda ukingiriza ahera cyane, ntakegere igicaniro, kuko afite inenge, kugira ngo atagira ahera hanjye yonona, kuko ndi Uwiteka uheza. Ibyo byose Mose abibwira Aroni n'abana be n'Abisirayeli bose. Tugeze ku gice cya 22. Umutambyi ntakwiriye kurya ku byera ahumanye. Uwiteka abwira Mose ati, bwira Aroni n'abana be bitandukanye n'ibyera Abisirayeli banyereza, mbe gusuzuguza izina ryanjye ryera, ndi Uwiteka. Ubabwire uti, umuntu wese wo mu rubyaro rwanyu mu bihe byanyu byose uzegera ibyera Abisirayeli bereje Uwiteka agihumanye, uwo muntu azakurwaho ava imbere yanjye, ndi Uwiteka. Umuntu wese wo mu rubyaro rwa Aroni ubembye cyangwa uninda ntarye ku byera atarahumanuka. Kandi ukoze ku muntu wese cyangwa ku kintu cyose cyahumanijwe n'intumbi, cyangwa ku muntu uvuwemo n'intangaze, cyangwa ukoze ku gikururuka cyose cyamuhumanya, cyangwa ku muntu wamuhumanisha guhumana k'uburyo bwose, ukoze ku bimeze bityo azaba ahumanye ageze nimugoroba. Ntakarye ku byera, ariko yiyuhagire. Izuba nirirenga azaba ahumanutse, abone kurya ku byera, kuko ari ibyo kurya bye. Intumbi n'ikirira ntakabirye ngo abyiyandurishe, ndi Uwiteka. Nicyo gituma bakwiriye kwitondera umurimo nabarindishije, kugira ngo utazabazanira icyaha ukabicisha
kuko bawononye, ndi Uwiteka ubeza. Umurongo wa 10 ku gice cya 22 aravuga ngo amategeko y'abatari abatambyi barya ku byera. Utari wo mu batambyi ntakarye ku cyera, umushyitsi wo mu nzu y'umutambyi cyangwa umukorera ibihembo ntibakarye ku cyera. Ariko umutambyi nagura umuntu ifeza, uwo ajya akiryaho, n'abavukiye mu rugo rwe bajye barya ku byo kurya bye. Kandi umukobwa w'umutambyi narongorwa n'utari uwo mu batambyi ntakarye mu byera byatuwe bikererezwa. Ariko umukobwa w'umutambyi niba ari umupfakazi cyangwa yarasenzwe ntagire umwana, akaba igishubaziko, agasubira mu nzu ya se nk'uko yari ari mu bwana bwe, ajye arya ku byo kurya bya se, ariko ntihakagire utari uwo mu batambyi ubiryaho. Umuntu narya ku cyera atabizi, ariho umutambyi kingana n'icyera yariye, yongereho igice cyacyo cya 5. Kandi kandi abatambyi ntibakonone ibyera byatuwe n'Abisiraheli, ibyo berereje Uwiteka, ngo babishirisheho gukiranirwa kuza n'urubanza nibarya ibyera byabo, kuko ndi Uwiteka ubeza. Umurongo wa 17 ku gice cya 22 inenge ziburisha amatungo gutambwa. Uwiteka abwira Mose ati, bwira Aroni n'abana be n'Abisirayeli bose uti, umuntu wo mu nzu ya Isirayeli wese cyangwa mu banyamahanga babasukiyemo uzatambira Uwiteka igitambo cyo koswa, naho waba umuhigo ahigura cyangwa ari icyatambishwa n'umutima ukunze, azandika imasa cyangwa isekurume y'intama cyangwa iy'ihene kidafite inenge kugira ngo yemerwe. Ariko igifite inenge cyose ntimukagitambe, kuko kizababera igitambo kitakwemerwa. Kandi umuntu wese natambira igitambo cy'uko ari amahoro, ngo ahigure umuhigo cyangwa agitambishwa n'umutima ukunze, naho cyaba icyo mu bushyo cyangwa icyo mu mikumbi, gitungane rwose kibone kwemerwa, ntikikagira inenge ikibaho. Impumyi cyangwa ikivune cyangwa ikivuyeho urugingo cyangwa ikirwaye ibisebe cyangwa ikirwaye ibisa n'ubuheri n'ibikoko ntimukabitambire Uwiteka. Ntimukabigire ibitambo bitambirwa Uwiteka, bigakongorerwa n'umuriro ku gicaniro. Ikimasa cyangwa umwana w'intama gifite urugingo rw'ikirenga cyangwa rugufi wemererwa kugitambishwa n'umutima ukunze, ariko ntikizemerwa ngo ugihuguze umuhigo. Gifite amabya yahombanye cyangwa yamenetse cyangwa yajenjaguritse cyangwa yashahuwe ntimukagitambire Uwiteka. Ntimuzagenzereze mutyo mu gihugu cyanyu. No ku munyamahanga ntimukemere ikimeze gityo cyose, ngo mugitambeho ibyo kurya by'Imana yanyu, kuko ubusembwa bwabyo bubiriho bifite intenge, ntibyababera ibitambo byemerwa. Umurongo wa 26 ku gice cya 22 andi mategeko y'ibitambo. Uwiteka abwira Mose ati, inka cyangwa intama cyangwa ihene nivuka ijye yonkeshwa iminsi 7. Uhereye ku munsi wa 8 izemerwa ko itambirwa Uwiteka igakongorwa n'umuriro. Naho yaba inka cyangwa intama ntimukazibagane n'izazo ku munsi umwe. Kandi nimutambira Uwiteka igitambo cy'ishimwe, mujye mugitamba uburyo butuma mwemerwa ku munsi cyatambiweho, aba ariyo mukirya, ntimukagire icyo musigaza ngo kirare, ndi Uwiteka. Nuko mujye mwitondera amategeko yanjye muyumvire, ndi Uwiteka. Ntimugasuzuguze izina ryanjye ryera, kugira ngo nerezwe hagati mu Bisirayeli, ndi Uwiteka ubeza, wabakuriye mu gihugu cya Egiputa kuba Imana yanyu, ndi Uwiteka. Igice cya 23 aravuga ngo iminsi mikuru y'Uwiteka. Uwiteka abwira Mose ati, bwira Abisirayeli uti, iminsi mikuru y'Uwiteka mukwiriye kuranga ko ari iy'amateraniro yera, iyi niyo minsi mikuru yanjye. Mu minsi 6 aba arimo imirimo igikorwa, ariko wa 7 ni isabato yo kuruhuka, ni uwo guterana kwera, ntimukagire umurimo wose mukoraho. Ni isabato y'Uwiteka yo kuziririzwa mu buturo bwanyu bwose. Iyi niyo minsi mikuru y'Uwiteka, niyo guterana kwera mukwiriye kujya muranga mu bihe byayo byategetswe. Mu kwezi kwa mbere ku munsi wa 14 nimugoroba hajye habaho Pasika y'Uwiteka. Ku munsi w'uko kwezi wa 15 hatangiriraho iminsi mikuru y'imitsima itasembuwe. Muzamara iminsi 7 muyirya. Umunsi uyitangira mujye muteranira ku biteraniro ryera, ntimukagire umurimo w'ubugaragu mukoraho.
muri iyo minsi uko ari 7 mujye mutambira Uwiteka ibitambo bikongorwa n'umuriro. Uwa 7 ni uwo guterana kwera, mukagira umurimo w'ubugaragu mukoraho. Uwiteka abwira Mose ati, bwira Abisirayeli uti, nimumara kugera mu gihugu nzabaha, mugasarura ibisarurwa byaho, muzajye muzanira umutambyi umuganda w'umuganura w'ibisarurwa byanyu, nawe awuzungurize imbere y'Uwiteka kugira ngo babere ituro ryemerwa. Kuwa mbere w'isabato aba ariho umutambyi awuzunguza. Kandi ku munsi muzungurizaho uwo muganda, mujye mutambiraho isekurume y'intama idafite inenge itaramara umwaka, ho igitambo cyo koserezwa Uwiteka. Kandi ituro ry'ifu rituranwa nacyo rijye riba ibice bya 12 bya efa y'ingezi ivanzwe n'amavuta ya elayo. Ibituro riturwa Uwiteka rigakongorerwa n'umuriro kuba impumuro nziza. Ituro ry'ibyo kunywa rituranwa nacyo rijye riba igice cya 4 cya hini na vino. Ntimukagire umutsima murya cyangwa impeke zikaranze cyangwa amahundo mabisi uwo munsi utarasohora, ngo muganurire Imana yanyu. Ibyo rizababera itegeko ridakuka mu bihe byanyu byose no mu buturo bwanyu bwose. Kandi mujye mubara iminsi muhereye kuri uwo munsi wa mbere w'isabato. Ku munsi mwazaniyeho umuganda w'ituro ryo kuzunguzwa, mubare iminsi y'amasabato 7 itagabanije. Mubare iminsi 50 igeze ku munsi wa mbere w'isabato ya 7, maze muganurire Uwiteka ituro ry'umuganura wundi. Mu buturo bwanyu mukuremo imitsima 2 yo kuba ituro rijongujwe, ibe iy'ibice bya 12 bya efa n'ifu y'ingezi yotsanywa umusemburo, kugira ngo iganurirwe Uwiteka. Umurikane n'iyo mitsima abana b'intama 7 badafite inenge bataramara umwaka, n'ikimasa cy'umusore n'amasekurume y'intama 2 bibi bitambo byoserezwa Uwiteka, bitambanywe n'ituro ry'ifu n'iry'ibyo kurya kuri byo, bibi bitambo bikongorwa n'umuriro by'umubambwe uhumurira Uwiteka neza. Kandi mutambe n'isekurume y'ihene w'igitambo gitambirwa ibyaha, n'amasekurume y'intama 2 ataramara umwaka ho ibitambo by'uko muri amahoro. Umutambyi azizunguzanya na mitsima y'umuganura na ba bana b'intama bombi, bibi ituro rijungurijwe imbere y'Uwiteka, byerezwe Uwiteka bibe iby'umutambyi. Kuri uwo munsi mujye muranga ko ari umunsi mukuru, ujye uba uwo guterana kwera. Ntimukagire umurimo w'ubugaragu mukoraho. Ibyo rizababera itegeko ridakuka mu buturo bwanyu bwose no mu bihe byanyu byose. Kandi nimusarura ibisarurwa byo mu gihugu cyanyu, ntimuzasarura inkokora z'imirima yanyu zose. Ntimuzatoragura ibisigaye guhunga, ahubwo mubisigire umukene n'umusuke w'umunyamahanga, ndi Uwiteka Imana yanyu. Uwiteka abwira Mose ati, bwira Abisirayeli uti, mu kwezi kwa 7 ku munsi wa kuwa mbere hajya hababeraho umunsi wo kuruhuka, uwo kubibukisha, muwurangishe kuvuza amahembe, muwuteranireho guterana kwera. Ntimukagire umurimo w'ubugaragu mukoraho, kandi mujye mutambiraho Uwiteka igitambo gikongorwa n'umuriro. Uwiteka abwira Mose ati, aho ku munsi wa 10 w'uko kwezi kwa 7 niwo munsi w'impungano, ujye ubabera uwo guterana kwera. Mujye mwibabaza imitima, mutambireho Uwiteka igitambo gikongorwa n'umuriro. Ntimukagire umurimo wose mukora kuri uwo munsi w'impungano mwongererwa imbere y'Uwiteka Imana yanyu. Umuntu wese utazibabaza umutima kuri uwo munsi azakurwe mu bwoko bwe. Kandi umuntu wese uzakora umurimo wose kuri uwo munsi nzamurimbura mukure mu bwoko bwe. Ntimukagire umurimo wese mukoraho. Iryo ribabera itegeko ridakuka mu bihe byanyu byose no mu buturo bwanyu bwose. Ujye ubabera isabato yo kuruhuka, mwibabaza imitima, mujye muziririza iyo sabato muhereye nimugoroba ku munsi w'uko kwezi wa 9 mugeze nimugoroba ku munsi wa 10. Uwiteka abwira Mose ati, bwira Abisirayeli uti, umunsi wa 15 w'uko kwezi kwa 7 aba ariyo mutangirira kuziririza Uwiteka iminsi mikuru 7 y'ingando. Ku munsi utangira hajye habaho guterana kwera, ntihakagire umurimo w'ubugaragu mukoraho. Mumare iminsi 7 mujya mutambira Uwiteka ibitambo bikongorwa n'umuriro. Uwa 8 ujye ubabera uwo guterana kwera, mutambireho Uwiteka ibitambo bikongorwa n'umuriro, ube uwo guterana mwitonze. Ntimukagire umurimo w'ubugaragu mukoraho. Iyo niyo minsi mikuru Uwiteka
mukwiriye kuranga ko ariyo guterana kwera, ngo mujye muhitambira Uwiteka ibitambo bikongorwa n'umuriro, igitambo cyoswa n'ituro ry'ifu, n'igitambo kindi n'amaturo y'ibyo kunywa, n'ituro ryose n'igitambo cyose ku munsi wacyo. Ibyo ntibibakureho kuziririza amasabato y'Uwiteka no gutura amaturo yanyu, ayo muhiguza imihigo yose n'ayo muturishwa Uwiteka yose n'imitima ikunze. Ariko muhereye kuri uwo munsi wa 15 w'ukwezi kwa 7 mumaze gusarura imyaka mu gihugu cyanyu, mujye muziririza iminsi mikuru 7 y'Uwiteka, uyitangira ube uwo kuruhuka, n'uwa 8 ube uwo kuruhuka. Ku munsi witangira mujye mwenda imbuto z'ibiti byiza n'amashami y'imikindo n'amashami y'ibiti bisagambye binini n'ingemwe z'imikinga yo ku migezi, mumara iminsi 7 munezererwa imbere y'Uwiteka Imana yanyu. Uko umwaka utashye mujye muriziririza Uwiteka mutyo iminsi mikuru 7, iryo ribabera itegeko ridakuka mu bihe byanyu byose. Mujye muziririza iyo minsi mikuru mu kwezi kwa 7. Mujye mumara iminsi 7 muri mu ngando, Abisirayeli bakavukire bose babe mu ngando, kugira ngo abibihe byanyu byose bamenye ko nabesheje Abisirayeli mu ngando ubwo nabakuraga mu gihugu cya Egiputa, ndi Uwiteka Imana yanyu. Mose abwira Abisirayeli iminsi mikuru y'Uwiteka iyo ariyo. Tugeze ku gice cya 24, tuzagikomeza ejo tunarangiza igitabo cy'Abalewi, tugatangira igitabo cyo kubara. Nanone nkomeza gushimira abantu bose bifatanyije nanjye, bakomeje gufatanya nanjye muri no gahunda yo gusoma Bibiliya. Imana ibaho umugisha, Imana ibarinde, nawe ubutaha.